Ariko Mana, Sonia yaranze. Sonia kongera nkamuhamagara nkumva koko uburyo ambwira aramfata se, ko nabonye dutandukanye. Kanongere ngerageze muhamagare, ntawamenya, gusa numve n'amakuru ye n'uburyo ameze. Allo? Karame. Mwiriwe neza? Umeze neza? Amakuru y'iminsi? Iminsi turaho, turashima Imana. Ko wabuze none ko utakivuga? Ntabwo wibuka dutandukana, ariko ko nakubwiye ko nzakubera umujyanama, naguhaye akanya ngo witekerezeho, ubona atekereza ku mwari mwiza wazatwereka. Nimba ari nta kibazo, siko nashakaga kukuvugisha. Ubuse koko ndahugutse? Yego. Nimba ari nta kibazo nyine wareka tukavugana. Ngaho mvugisha, nta kibazo. Ntacyo bikubangamiyeho? Oya, ntacyo byangije. Ntacyo byangije sha, gusa nyine ndumva nishimye no kumfasha, numvaga ko utaranamfata ahubwo. Yego. Ese ubwo wishimye, kandi igihe cyose ujya uhora wishimye? Ubwo mfashe byibuze ndumva umutima wanjye uruhutse, numvaga nshaka kukuvugisha cyane pe. Waruhijwe se n'ibiki kandi? Numvaga nshaka kukuvugisha byatari, sinzi wowe uburyo uri kubyumva pe. Ngaho mvugisha. Ko wari umeze neza? Meze neza, abana bameze neza, n'umugabo ameze neza. Ndumva nkukumbuye pe byatari, ndumva nkukumbuye byatari, uri kuntera urukumbuzi rwinshi. Ukumbuye nde? Gusa ntabwo wibeshye? Sha oya, ntabwo nakwibeshya, ni ukuri. Rega Sonia, uko byagenda kose birangora kuryama kugira ngo cyo kukwibagirwa, n'ubundi urukundo ntabwo rwigeze rujya, ndacyagukunda ni ukuri. James, narakubwiye ngo nyibagirwa nk'uko umwana yibagirwa ibere rya nyina umubyara. Naho uciye mu nzira ntukantekereze ngo utekereze ko wangirira urukundo. Njye namaze kuba mama w'abana. Sha ni ukuri, njye numvaga wenda byibuze ngiye kubikubwira kugira ngo umutima wanjye uruhuke, none ahubwo ndumva aribwo ngiye kubabara kurushaho. Ntabwo wambwira ibyo bintu pe, ni ukuri Sonia, nimba ubizi sha twabanye igihe kirekire pe, kandi urabizi ndagukunda, n'urukundo nagukunze nta n'ahantu rwigeze rujya kandi nta n'ahantu ruzajya pe, nzahora nkukunda iteka ni ukuri. Ujye mu mvura winyagize rurashira. Sonia. Karame. Buriya uzi ngo urukundo ntabwo ari ikintu kiri aho ngaho cyiyoroheje, urukundo ni ibintu byizana nawe ubwawe ukumva ugira amarangamutima umuntu, ukumva uramukunze utazi ikibiteye, kuko wumvisha umwiyumvishemo gusa, ukumva yaguhora hafi, ukumva yakubera inshuti, gusa nubwo uri kumwe ntabwo unkunda, gusa no kuba turi kuvugana byo byonyine gutya urumva binshimishije pe. Ariko sinakubwiye ko amour scolaire igomba kugushiramo? Sha ni ukuri Sonia, sinzi uburyo nzabikumvisha cyangwa uburyo nzabikubwiramo ubyumve, ariko gusa njyewe ikiba kindi ku mutima ni uko nkukunda kandi ni uko nkutekereza nkaguhamagara nawe ukambera intwari ukamfata, mbese muri njye byibuze mba numva nduhutse uwo munsi, mba numva ugiye kugenda neza, ugiye kwira neza pe. Genda uryame usinzire, ugarame wibaze, wongere wibaze wigenzure. Njyewe nta mwanya nyifite wo guta, namaze kuba mama w'abana, namaze kuba umugore w'umugabo, ntabwo nyifite umwanya wo guta ku muntu. Sonia, ibyo kuvuga ati ngo wamaze kuba umugore w'umugabo, ibyo uri kubimbwira mba numva ntashaka kubyumva. Reka abantu bose ku isi ntabwo ariko baba beza cyangwa ntabwo ariko abantu bose bakubera beza, gusa ndibuka ejo bundi nkuvugisha ntabwo nari nishimye pe habe na gato, none n'uyu munsi ndi kumva nabwo sha. Sinzi pe, wowe ntabwo uri kumbwira neza, sinzi ikibazo kirimo, gusa ariko njyewe uko byagenda kose nta cyambuza kugukunda kandi nzakomeza ngukunde, Ngo? nubwo utankunda ariko njye nzakomeza ngukunde pe, ni ukuri. Uryame usinzire, urukundo ruragushiramo. Oya, ibyo ntabwo byashira Sonia, urukundo nakubwiye ko ari irindagira ry'ibitekerezo. Ariko se wajya ukabirindagiriza ahandi? Dore nk'ubu uri umushomeri, wajya ukabirindagiriza mu kiyedi cyangwa mu gutoragura amasashi. Sonia, niwe uri kumbwira ayo magambo n'ukuntu uribuka twiga muri segonderi mu mwaka wa kane, ukuntu amagambo wambwiraga, niwe uri kumbwira gutya ayo magambo, ntabwo nari nzi ko ari wowe wambwira ayo magambo n'ukuntu twabanye neza, urukundo twakundanye, ari twe couple ya mbere mu kigo, tumeranye neza, mbese ibintu ari amahoro, umbwira ukuntu tutazatandukana, ukuntu tuzatandukanywa n'urupfu, ariko izi saha niwe uri kumbwira ayo magambo. Reka sha, ariya yari amasezerano utazasohora. None byarangiye unyiciye umutima kandi ari wowe wabimbwiraga. Nupfa nzaguhamba. Ndumva mbuze n'icyo ndenzaho pe, ni ukuri. Ihangane nyine, rega hari ibintu bidashinga, ubundi se urukundo rwanjye nawe wararurebaga ukabona ruzabyara uwuhe musaruro, uretse kwirirwa dufatanye agatoki mu kigo, abarimu birirwa batwirukanira ku gukundana, ese wabonaga uriya ari wo mushinga? Cyokora ntabwo nakurenganya, ntabwo wigeze, niwo mushinga wenyine watekereje, ntiwatekereza ku iterambere ry'ejo hazaza, none ubu ngubu uri kunyikundishwaho ngo kubera ko mba muri Amerika uragira ngo nkoherereze ku mafaranga. Sonia, niko wenda uri kubitekereza ariko mu by'ukuri siko biri. Urukundo ushobora kumva ko wenda nshobora kuba ndi kugukunda kuko mfite icyo nkukurikiyeho, ariko mu by'ukuri njye ngukunda urukundo rwa nyarwo kandi rutari urw'uburyarya pe. Ni ukuri nta kindi nkukurikiyeho kandi uyu munsi ni wowe, ejo nanjye ni njyewe, ntawamenya, gusa iminsi igenda ihindagurika, ukabona ejo urameze neza, ejo nanjye meze neza, ejo byanze, gusa njyewe mu by'ukuri ndagukunda kandi wumve ko urukundo ngukunda si uko hari ikindi kintu rushingiyeho, ni urukundo, ni amarangamutima nakugiriye, numva umutima wanjye urakwishimiye gusa pe. Wintera impuhwe bantu, njyewe iby'urukundo nkunda ntabwo bindeba, uzaruhagarike. Sonia, uri kumva ndi kugutera impuhwe koko? Cyangwa urimo urandika ku mazi. Ni wowe ubivuze? Ntabwo wabyumva, buriya nkuhamagaye nzi ko ari we muntu wenyine ugiye kunduhura cyangwa se ugiye kumpumuriza. Genda uryame umunaniro urashira. Umunaniro se nakoze iki shahu? Nzi ko numva umbwira ngo ushaka kunkuruhura. Oya, numvaga ko byibuze ari wo muntu wenyine nsigaranye kuri iyi si nabasha kubwira ikibazo cyanjye akanyumva, ariko urantunguye, urantunguye pe. Sonia, njye sinzi icyo nzakora pe, nanjye ahari hari igihe nsigaye ndyama nkagira ahari ngo narasaze, ariko sinzi icyo nzakora byibuze ngo nkwivanemo, gusa biragoye umuntu twaturukanye mu mwaka w'ikiburamwaka kugeza turangije segonderi yose dukundana, twigana, twiga mu ishuri rimwe, twicarana, imyaka 12 twigana, dukorana buri kimwe, ahantu hose tujyana, nzi ko nta kintu cyadutandukanya uretse urupfu. Njye kera noneho nakuze nzi ko mbese tuzahorana ubuzima bwose bw'iteka, ariko byarangiye wagiye muri Amerika nanjye nsigaye mu Rwanda, uhita wumva ko muri Amerika ariho hari ubuzima, mbese uhita unyirengagiza, gusa ibintu gukora ntabwo aba ari byiza, ni ukuri nk'umuntu twakoranye, umuntu twakundanye imyaka 12 yose tubana, ntabwo yakabaye ariwe uri kumbwira aya magambo pe. Wigeze ujya ku isoko ukabona abantu bari gucuruza inkwavu? Uzi ko nawe umeze nk'umuntu uri kogoshesha urukwavu? He, murata inyuma ya Huye. Rekera guta umwanya wawe, ahubwo warumpamagaye ndi gutegurira umutware ibyo kurya, agiye kuva mu kazi. Niweho nsigaye mbwira gutyo ukumva ibintu mvuze ugaseka Sonia. Erega reka nkubwire, amurusikorere yarashize. Yarashize. Byarashize, byaranarangiye, kandi nta n'umwanya ngifite wo guta. So nkawe kuko twasoje kwiga ntiwabona akazi, ubu umushomeri urakena, ubu utekereza ko njye nakundana ahubwo n'umuntu w'umushomeri? Reka reka. Ya, ubuzima burahinduka. Uyu munsi nakubwiye ni wowe, ejo ni njyewe. Sha reka nkubwire. Ejo nakira nanjye nkaba umukire nkamera nk'abandi, tukabana, tukubaka, tukabyara, tukaba urugo rwishimye, ibintu byose bikagenda ku murongo nta kibazo kirimo. Ahubwo wowe kandi ibintu ntibishakishwa. Njyewe nafashe igihugu ntarashe. Ntekereza ko ubuzima butazahinduka. Nta kidahinduka mu buzima wa muntu we. James, sha ndahuze cyane rwose pe, wintera umwanya ngo mbure n'uburyo nita ku mugabo wanjye. Gusa nyine wumve ko numvaga nshaka kukuvugisha, ntabwo uyu munsi wabibwira ntakuvugishije bitewe n'urukundo nkukunda, gusa nzahora mbikwibutsa ko nkukunda, gusa umunsi uzaba umwe ntawamenya ibintu, ibihe birahinduka, ushobora kuzisanga wankunze, gusa njye ndacyagukunda, kabone n'ubwo utankunda njye nzakomeza ngukunde, ariko wumve ko nkukunda cyane pe. Ariko kuri kuntega iminsi. Ntabwo ndi kugutega iminsi. Nakubwiye ngo uryame birashira, cyangwa ugende winyagize birashira. Reka nkubwire Sonia, Yego. numvaga nkuhamagaye pe, ari wowe muntu wenyine nsigaranye, nzi ko ugiye kumbwira neza byibuze stress mfite zigashira, ariko ndumva ahubwo noneho unteye igikomere ku mutima noneho ahubwo cyane, kandi nari nzi ko ari wowe ugiye kucyomora pe, ukankorera ko kugira ngo ukomeze umbabaze, ndaza kongera kukuvugisha nimba ari nta kibazo kirimo. Ukore mucaka icyokere kirakomora. Sawa, umunsi mwiza basi. Nsanzwe ngira umunsi mwiza. Sawa. Urabonye aka SMS nakoherereje? Oya, ntago njya nita gusoma kuri message. Basi ukarebe kari karimo wenda byibuze amagambo meza yagufasha yagira icyo aguhinduraho. Iki gihe ntabwo nkeneye amagambo meza kuko ayo umugabo wanjye ambwira arahagije. Umunsi mwiza Sonia. Sawa.